guhanga ifatwa cyangwa ubuhorwa kwa 28 z'ukwa gatanu uwo munsi rero turagaruka tuzaje kureba Inkotanyi nyine tugeze Kibingo hari hafi yo kwa urenze hari akundangaburezi hari bariyeri Inkotanyi hari abasore bane nibo nabashaga kubona tugeze nko muri metero 10 yabo baduhagarika havamo abasore babiri baza badusanga batubaza abo turi bo barivuga babwiye abafungura ibikapu basake kugira ngo indata barimo umwanzi ugiye kugira icyo abakoraho bamaze gusaka umusore ati ese muri mwebwe harimo imfubyi ariko babandi twari kumwe bari batubwiye ati ntimuze kuvuga ko muri imfubyi kuko ngo ni mu bivuga bahita babajyana ariko ku rundi ruhande nyuma ntekereje ngi numvaga badufata nka bukriye yo kumva yuko niba bari kumwe n'abana b'imfubyi bari burokoke za Nkotanyi bavugaga uko zicaga abantu ariko wa musore bibajije nyine hari ikintu kikuzamo nawe utazi uko bimeze nase mubwiye ati kwihishira biranga kwihishira byaranze ndamubwiye ati turi imfubyi ati we nande nereka muri umuna wanjye ndi kumwe n'undi mudamu witwa Delphine nawe arahari ari hano I Kigali na muri umuna we nabo bari abanyamayaga bari bari abamaze nabo n'undi mudamu witwa Gakreye na muri umuna we nahita mvuga nti turi imfubyi ntakubeshye nahise ngenda mugwamo nibwo yambwiye ati humura muzongera gupfa iryo jambo rya mbere Nkotanyi zambwiye ati nimuhumure ntibizongera ntawuzongera kubica ya marira yose wariraga wihishe wihanagura wenda nko kubirimo kumbaho noneho twaraturitse turarira pe noneho nazankotanyi za protokole bari barimo za gisirikare kwirinda byaranze bibavamo tubona no hirya no hino haje abandi umva hari abo twabonaga bane ariko naho hirya habaga hari abandi bihishe kugira ngo wende umwanzi naza bamenye uko babyitwaramo baraza barabonda barishimye cyari igikorwa ubona yuko nabo ubwabo cyarabarengaga kubona ko hari umuntu runaka barokoye hari bahita batubwira ati rero ati muzamuke hano nta mutekano umva nenewo imaze kurwamo haduya ako kanya ntabwo muri akaguha ahantu hose ngo mumenye niba haduya atakira aho hafi hari uwihishe hari ushobora kuba no kugutera icumu cyangwa nakagutema utabizi bahita batwiva kiwa tuvana Kibingo batujyana mu Ruhango ariko tugeze mu Ruhango bati nubundi nta mutekano murakomeza mu gikinazi ngihita mbabwira nti ariko nge ntabwo ntandukana namwe ndagumana namwe uko Inkotanyi zo zakoraga amanywa n'ijoro ntabwo zicaraga zakomeza urugamba rwo kubohora igihugu ariko intego nyamukuru mission number 1 zari zihari kwa guhagarika genocide ubwo kwiye tariki 28 Ruhango yari ivuyemo abari barokotse bari babonetse ariko ntago zicaye ahubwo hari timu yahise ikomeza ijya Kabgayi n'indi yahise ikomeza ijya Nyanza Kabgayi rero tariki 2 ahabaye na resistance ikomeye ingabo za Habyarimana ariko tariki 2 bari babohoye abantu bari bari Kabgayi itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu urwo rugamba kandi niko rwakomezaga igihugu cyose Inkotanyi zirwana amanywa n'ijoro kugira ngo zirokore abantu zinabohore igihugu ubwo niko ikigani ntambara yari hagati y'Inkotanyi na XFR yari irimbanyije byo sinabivugaho byinshi ibyo nahamenye nibyo nabwirwaga n'abagenzi banjye twahuraga nyuma uko urugamba rwagendaga rugenda ibice bya Bugesera amayaga Bugesera Kibungo Umutara byari byarabohojwe kugera hano za Rwamagana na za Kabuga abantu bari bararokowe
izindi nkotanyi zari zaraciye ubwo zambutse Rwabusoro. Rwabusoro ni urundi rugamba kuko hadu yarahageze aca kiriya kiraro kugira ngo nkotanyi zo kwambuka kayi koko byari bigoye nta brigade iri mekanize ifite ibikoresho byo kwita bubaka icyo kiraro bakoze nyine mu buryo bwo gutabara kugira ngo urugamba rukomeze ariko amaze kwambuka icyo kiraro cya Rwabusoro bamwe bakomeje igice cy'amayaga ya za Muyira Nyamiyaga bagana za Gisagara abandi nabo bazamutse za Ntongwe baza Mugina nabo baje za Ntongwe za Ruhango abandi bakomeza Kabgayi ubwo abo baciye icyo gice cyo hasi cyane ntazo nibo bakomezaga bagomba kugana kubohoza Butare ariko ubwo igihe cyo kubohoza Butare nacyo natwe ubu twari dutangiye kujeninga dutangira kuza nubwo tutajyaga kuri front line ku rugamba ariko burya gisekeje abantu baba batazi wenda kizwi n'abasirikare nuko umusirikare yatagiye ku rugamba ku front line arababara ni ikintu kiba gisekeje umuntu aba yumva yuko ahubwo abantu barutinye ahubwo wowe batagupanze mu bajya ku front line usigara wumva ufite ikintu kikubabaje gukikinge batangiza ariko nubundi habagara kandi kazi kurinda eneo za kuwemo ndibuka yuko mwashobaga kumara iminsi ibiri itatu muri mu kazi nta kuruhuka ibiryo byari bikeya twahabwaga impungure bitabujije yuko twabaga turinze amastore y'imiceri cyangwa amaduka yuzuyemo amasukari ariko bakakubwira ati weri wenu wagire n'ukuramo n'ikiro cy'isukari arabona arahanwa bikomeye iyo yari discipline abantu batozwaga iduka ryuzuyemo imyenda ariko ntabwo uri bujye kuyikuramo ahubwo wowe urayirinda mu bo murimo kurokora harimo n'abarimo n'imiryango yabicaga cyangwa se n'abicanyi nyirizina mutanaze ariko mufite mission yo kubarinda no kubaha kubashakira amahoro rwari urugamba navuga yuko twari dufite ubushake cya mbere nta modoka za transportaga abasirikare mwagendaga ku maguru mushobora kugenda mu maguru umunsi umwe ibiri munywa amazi niyo mpungure yabonetse wenda ibonetse rimwe mu minsi ibiri ariko mugakomeza mukagenda hadu yari afite ibikoresho yari afite imbunda z'imisada yari afite imbunda ntoya nini yari afite uburyo bwa transport kuryo kugera ahantu byamworoheraga kuturusha kuko twe twagendaga n'amaguru hadu yari afite ubwinshi yari nombre y'abantu benshi yongereranyije aka kanya ushobora gukora analyse umuntu wabaye mu force ukarevuga uti ibyo byose twanganaga gutya bijyanyije brigade zari ziriho z'inkotanyi amabatayo wumvaga yari ariho wareba gukabona n'abantu bari hagati y'ibihumbi 2 n'ibihumbi 12 burya ngo iyo umutwe uboze n'umurizo urabura siko bavuga kuba inkotanyi zari zimeze uko zari zimeze zifite discipline zifite ubuhanga n'ubushishozi no kwitanga no gukora ibyo bizakoze harimo Imana byo ndabyemera kuko Imana igena byose ariko byose byari bishingiye ku leadership ya RPF Nkotanyi yari byari bishingiye kuri leadership ya APR ingabo z'Inkotanyi byari ziyobowe na nyakubahwa Paul Kagame mu buno uyu munsi perezida w'igihugu iyo hataba umuntu nkawe wari ufite leadership yo ku rwego nk'urwe ndababwiza ukuri yuko aya mateka tuvuga tuba tuvuga ibindi ajya bivuga wenda babibwira batabibayemo ntibashe kumva ibyo yaba ibyo avuga ahabwa ati ntago byari byoroshye kubwira abana bafite imbunda bafite ishavu bafite agahinda baburiye wababo ngo babuze kwihorera twebwe twajeninze inkotanyi turi bato ariko tuzisanga ziri ku rundi rwego rw'imyumvire iyo urwo rwego rw'imyumvire bazirushyizemo twe ntitwari duhari ariko twararubonye ko rwari
ko zari zarigishijwe bari barazishyizemo imyumvire yo gukunda igihugu kandi kutakunda igihugu wanga bene gihugu cyangwa wica bene gihugu bari barazishyizemo imyumvire yo kudashobora gutandukana n'urwana igihe wowe ukora nk'ibyo we akora ari byo urimo kurwanya bari baradutuje yuko tudashobora kuba abarokora abantu turimo kwica abantu bari baradutuje yuko udashobora kuba umurinzi w'igihugu mu gihe urimo kugisahura mu gihe urimo guhohotera abandi bari baradutuje yuko abantu bari barabaye mu bibazo no mu guhohoterwa imyaka 30 aho ibyo byatumye RPF itangiza urugamba rwo kubohora iki gihugu twebwe tudashobora kuza ngo twimike nk'ibyo turimo kurwana nta tandukanyizo twagombaga kuba dufite hagati yacu nabo iyo understanding iyo myumvire yavaga ku high commander bacu ku bayobozi bakuru b'ingabo icyo gihe kuvuga kuri nyakuba president Paul Kagame yari general major ikagera ku musirikare wo hasi iyo structure uko yari yubatse twese twabyumvaga kimwe kubera inyigisho wahabwaga zirimo gukunda igihugu gukunda bene igihugu kurwanya ikibi kurwanya ihohotera guhagarika genocide ntago wari guhagarika genocide ngo birangiye nawe urimo kuyikora iyo niwe wari umurongo wa RPF Inkotanyi wabyemera utabyemera wagira amarangamutima utayagira kandi iyo wagiraga amarangamutima ukarenga kuri uwo murongo ibihano bikomeye byari bihari ndibuka umwana w'umusirikare warasiwe inyanza twabyitaga kugushyira ku giti yari Inkotanyi yari akoranye n'abandi urugendo ariko akora fopa igihano kiremereye kimugeraho rero iriya speech ya His Excellency yo mu 91 avuga ati iyi nchi izabohorwa kandi iyi nchi tutayigenga musingi ni discipline uwo musingi iyo fondation ya discipline yarangaga RPF APR Inkotanyi aho twacaga hose kandi wabaga wamaze kubyigishwa mbere yuko na ujeninga nubwo igihe cyabaga ari gito ariko ibyo wagombaga kubanza kwigishwa byibanze kandi bakakwigisha yuko iki gihugu kizubakwa kugera ubwo amatunda azagera ku bana bacu abanshi ntitwabyumvaga batubwira amatunda yuko mbere wijya gusahura ibyiza biri imbere hari ibintu byinshi twabwirwaga kiriya gihe nyine uri umwana ukavuga ati reka abanabo ibyiza se biri imbere ibyiza ko ari aka kamoto mbona hano nakagombye kuba njyanye ariko bakakubwira ibyiza biri imbere for now turabibona ko ibyiza koko twabigezeho kubera yuko twabonye igihugu kirubakwa kigira uko kimeze nasubizaga rero iyo spiriti wambazaga uburyo twari tumeze iyo leadership ariko noneho n'ababana batojwe mu gihe cy'urugamba nakagababaro nakagahinda twabayemo buryega mu ishavu n'agahindukura mu bwenge byatumye abo bana b'abasore b'Inkotanyi bagira iyo myumvire n'iyo mitekerereze ariko byose bishingiye ku buyobozi twari dufite ega igihugu kirimo kubaha rebaho His Excellency President wa Repubulika agejeje iki gihugu nibyo agikorera ni kopi ntacyo yahinduyeho nibyo yakoreraga mu gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu icyo kiriho gusa ni uko inshingano zahindutse uyu munsi akaba ari perezida icyo gihe we yari umugaba wo kurwanya wo kubohora iki gihugu uyu munsi ahubwo afite inshingano zo kukirinda ibyo akora uyu munsi ni nabyo yadutozaga ibyo dutoza uyu munsi nubwo hari benshi tubitanaho tukabiva kuri uwo murongo ariko byatubwiraga uwo munsi n'abo twari kumwe nicyo cyatumye iki gihugu mubona kigira aya mahoro mubona aka kanya ubwo bushishozi na leadership twari dufite discipline twari twarashyizweho gukunda igihugu kukitangira kukireberera kure no kukibona mu buryo bwagutse twatozwaga n'Inkotanyi ako kanya niwo wari umurongo watumaga
tutarenga kuri wa murongo mubi utuje mu byadusanisha nabo twarimo kurwanya twari tunafite objective cyangwa se impamvu twese twumvaga ku mitima yacu ari nawe nakubwiraga ngo nubwo ingabo zari ibihumbi n'ibihumbi twe turi bake ariko twumvaga zitazadutsinda twumvaga zitazongera ngo zidukure muri iki gihugu by the way n'uyu munsi noneho ibyo ni ibindi bindi arabatekereza ngo FDR ngo Tshisekedi ngo bagira gutya bakasa wagutsinze n'uburyo ntawe yagiye abahari ako nako narincishijemo ku ruhande ariko iyo spirit y'icyo gihe uwo mutima urwo rukundo iyo discipline twahabwaga uko gukunda igihugu kucyitangira gutandukana n'abo twarwanaga tugatandukanira ku bikorwa ku bituranga nibo babambara amashara n'ibiki twe twambaga sumbati wenda kaba ari akenda kamwe ukamesa umunsi umwe ariko gahore gakeye niba ari umwicanyi we ntuba umwicanyi ahubwo wowe urokora abantu niba ari umujura we ntuba umujura niba uri iki we ntuba twagombaga rero gutandukana iryo tandukanyizo niryo ryaduhaye imbaraga ni naryo ryaduhaye ubutwari mubona aka kanya abantu baririmba bw'inkotanyi wajya kuvuga ubutwari bw'inkotanyi wa mugani wawe yavuga ko bari abamarayika reka mpere inyanza interamwe zambuka mwogo nyanza yarabohowe interamwe zambutse mwogo n'amacumu n'imiheto n'imyambi ngo zije kurimbura inkotanyi ntabwo ari umusirikare siki ni interamwe ifite iyo mihoro ndibuka abo bantu nta n'umwe wabashije gusubirayo twarabazingiye turabafata tubajyana kubafunga nk'uko amategeko yabitubwiraga ariko nagiye kuvuga ese umuntu atekereza bingana iki kugira ngo afate umurongo ajye kurwana n'umuntu wirukankanya abafite imbunda ibyo binyibutsa nanone mu ruhango Hamada interahamwe yitwaga Hamada umwe muri ba bandi nari nihisheho nayo yafashe umuhoro n'umuheto aza wenyine arazaza mu ruhango asahura iduka afata agafuka k'umuceri bamureba bamwihorera ndatubwiye ati mumwihorere twe ntitwemere kuyisahura ariko warayisahuye ageze hirya abonye inkotanyi kuri bariyeri afora umuheto ngo azirase nacyo cyarantangaje ariko ibyantangaje ni byinshi ni ukubona mu Rwanda tuvuga nk'umujyi wa Butare ntabwo nandi ku front line ariko bakatubwira uburyo haduye ameze n'umufaransa hari n'iki mukarwana nk'iminsi ibiri itatu amasasa adaceceka murimo kurwana kugira ngo mubuhore nk'ahantu tunibuke yuko ari nk'igihe nk'urugamba rwarangiraga haduyemo umureba hakurya mumubwiye ati turaje nawe akabasubiza ati nimuze mukaba muterana amagambo murimo kurebana utwo ni utuntu rero twagiye tunsetsa ariko ibyabaye byo byari byinshi ariko icyashimishaga umuntu igihe cyose ni ukubona hari uburokoye cyangwa kubona hari n'abantu babajoyininze kuko impunzi ko zagendaga hari abandi bazaga bakajoyininga no kubona abasirikare bashyashya ikindi ni urukundo ruba hagati buriya abantu babanye mu gisirikare buriya ubuvandimwe buba bwinshi ariko umuntu mwabanye ku rugamba burya bahindutse umuvandimwe wawe nubwo atari umuvandimwe w'amaraso ariko ku mutima wawe burya ingabo ni umuvandimwe w'indi ngabo niyo mpamvu ubona iyo uhemukiye umwe uba uhemukiye bose ikintu nsaba urubyiruko ndabanza nkarubwira ngo ni ruvome mu mateka yacu rugende rurebeyo kandi barebeshe kamera nini bo kunyenyeretsa barebeshe ijisho ntibarebeshe ijisho ry'umutwe gusa barebeshe n'ijisho ry'umutima barebe ibibi byo mu mateka yacu baharaniye ko bitazongera nibamara kuva mu mateka barebe u Rwanda rw'ubu barebe opportunity zihari barebe uko iki gihugu aho kigeze hari abakitangiye baharanire yuko ibyagezweho ntawe uzabisenya bareba bumve yuko
uru Rwanda ibiturimo byose hatwica tubona ntago biraba paradiso nta nubwo iki gihugu kizaba paradiso ariko gifite hano cyavuye habi gifite naho kigeze dufite naho kigomba kugera ntago aho kigomba kugera abasaza aribo bazacyageze twa imyaka tugezemo natwe nuko ariko iyo fimbo iyo nkoni urwo rumuri rugomba gufatwa n'urubyiruko kandi bo bafite amahirwe yuko babonye ubaho urwo rumuri natwe tuvuka duhabwa urwo rumuri aka kanya ntabwo tuba turimo kuririra imbere ya izi kamera tuba tuvuga ibindi nabo nibaharanire yuko urumuri bahawe umucyo bahawe ubumwe bahawe ubunyarwanda batojwe nibabishyira imbere ibindi bibazo dufite harushaho kuvuga ndakenye ndi umushomeri ari n'igihe uba wibagiwe yuko washobora no kuba umushomeri udafite n'ubuzima udafite n'uburenganzira ariko uyu munsi byibura umushomeri mu gihugu cyawe kandi na opportunity zirahari zigenda ziza ni nawe wowe rubyiruka ugomba gufata iya mbere ugashaka na opportunity z'ejo hazaza ngende urugero nta muntu wankuye mu bushomeri ngenda bwikuyemo n'undi yabwikuramo n'undi ariko rubyiruko nimwe inshuti zacu nimwe inshuti z'u Rwanda nimwe Rwanda rw'ubu n'u Rwanda rw'ejo hazaza nimwe mufite mission yo gukomezanya ibitwagezeho no kubirinda message yangiri kiriya nimufate iyo opportunity nk'amahirwe atazongera kugaruka nimwongera kuyitesha kuzayabona bizabagora siporo ni ikintu cy'ingenzi mu buzima umu sportif abari souple abagomba no kwiyoroshya no koroshya ubuzima umu sportif arangwa n'imbabazi arangwa no koroherana fair play iraba mu kibuga iraba hehe ariko igitangaje nahamya yuko sport cyane cyane football ni bimwe mu bintu byabashije guhuza bwa mbere mu bya mbere abanyarwanda bari bamaze kumarana abantu bisanga muri stade uhumva ko ari umwana w'interamwe cyangwa interamwe umva ko ndari umututsi cyangwa inzoka nkuko babyitaga bisanga muri stade barimo gufana ama equipe yabo ufana APR ufana Rayon ufana Kiyovu ufana iki twese duhurira hamwe nkuko rero twahuriye muri ya stade nkuko igitego cyajyagamo tugahoberana twibagiye ibidutanya iyo contribution iyo moment icyo gihe iyo contribution yuko kubaho mu buryo buri sportif nitubigira umuco mu banyarwanda twumve yuko ibidutanya atari byo biremereye kurusha ibiduhuza ibyo byishimo bibereye buri wese kandi nta uvuma ibyishimo mu mubabaro wundi ahubwo twumve yuko uko twahujwe mu ma stade twizanye nawe bazanye ku gato cyangwa kuki tugahoberana ko yakwabonetse intsinzi mureke tuzahoberane nk'abanyarwanda umunsi tuzaba twabonye intsinzi igihugu cyacu twakigize uko dushaka kukigira nitujya guhoberana gutyo ntituzibuka ko turi abahutu tuzibuka ko turi abatutsi tuzibuka ko turi abatwa ahubwo tuzahoberana nk'abanyarwanda babonye intsinzi.